السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الذي لا إله إلا هو الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وآل محمد. nyuma gushimira Imana cyane no gusabira amahoro n'umugisha n'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Turaganira kuri Qur'ani ariko cyane cyane ku isano yacu na Qur'ani, isano dufitanye na Qur'ani, relationship hagati yacu na Qur'ani. Kiganiro tukaba tuvuge ijambo ry'ibanze ku mateka magufi ya Qur'ani, byose biraza nka introduction uko abantu bayifata cyane cyane benshi mu Islamu, uko yo ubwayo yibwira abantu, hanyuma turebe kuri iyo sano yacu na sano dukwiye kugira nayo nuko tukwiye kwitwaraho. Ku Muislamu nukwemera ko umuyoboke wa Qur'an. Nta muntu avuga ngo ndi umuyisilamu ariko ntacyo mukana na Qur'an. Buri muyisilamu wese karakterisitike ye ikomeye ya mbere nuko ari umuyoboke wa Qur'an. Ku umuyoboke wa Qur'an bidusaba kugira icyo tuyimenyaho gifatika, kuko bitaba bisobanutse cyangwa se ngo binyure ubwenge ku muntu ujijutse. Iyo tuvuga ngo isano yacu na Qur'an, naba ari hano abantu bize, abantu bajijutse, ntabwo rero bisobanutse ko wavuga ngo umuyoboke wa Qur'ani hanyuma ngo usange ntacyo yiziho. Ntabwo byumvikana ko umuntu waba ujijutse yayoboka ikintu atazi. Ndi umuyoboke w'ikintu runaka, n'igiki sinkizi, ntabwo ubwenge buzakira. Ku rundi ruhande Qur'ani nayo ubwayo idusaba kumenya ibyayo. Qur'ani ishaka ko abayoboke bayo bamenya ibyayo, ko bagira icyo bayimenyaho. Muri iyi aya iboneka mu sura 47 ya 19, Imana iravuga iti badubillahi minash shaitani rajim fa'lam annahu la ilaha illahu, menya neza ko nta yindi mana uretse Imana y'ukuri. Icyo ugomba kumenya, Qur'ani ishaka ko tumenya ibyayo, ntabwo ishaka ko tubiyoberwa, ntabwo ishaka abayoboke bayoboka buhumyi bayikurikira gutama, ishaka ko byanze bikunze bakumenya. Buri wese azi neza ko kwiga, ko umuntu ayiga, mwese mwarize wabaza ati kuki mwize, abakiga mwigira iki? Twese rero tuzi ko kwiga ukamenya bifasha umuntu kugira ubuzima bwiza muri iyi si dutuye. Ntabwo rero byumvikana ukuntu umuntu ujijutse yakwemera ko ubuzima bwiza muri iyi si ashobora kubukesha kumenya, ariko ubuzima bwa nyuma kandi aribwo bukomeye, aribwo bwiza, akumva ko yabukesha kutamenya. Uriga ukagira profession yawe, ukaba specialiste mu kintu runaka, mumwe mu mpamvu ikomeye ituma ubikora ni ukugira ngo ugire ubuzima bwiza muri iyi si. None se niba kwiga bituma ubona ubuzima bwiza muri iyi si, birashoboka ko ubuzima bwiza mu gihe cya nyuma y'isi, yuko isi irangira, nyuma yuko uba utakiri ku isi, birashoboka ko ubwo buzima bwiza wabukesha kutamenya? Niba ubwiza kuri isi wabukesheje kumenya, ubuzima bwa ahera wabukesha kutamenya? Ntabwo bishoboka. Buri Muislamu rero azi neza ko ubuzima bwa nyuma buruta ubw'isi, ahanini kubera ko azi ko ubuzima bw'isi ari igishira, ubuzima bwa nyuma bukaba ikiramba. Imana iratubwira muri Qur'an iti ibyo mutunze bizashira, ma indakum yanfadu, bizayenga, wa ma inda Allahi baq, ariko ibi ku Mana byo bizahoraho, ntabwo bizaramba, ntabwo bizashira. Nta kuntu rero umuntu utekereza neza yashora imbaraga ze zose n'ubushobozi bwe bwose n'igihe cye cyose n'ibindi bye byose ngo abishore mu kintu kidafite agaciro, cyangwa se gifite agaciro gato, azi neza ko kitazaramba, mu gihe yaba atewe ko hari ikindi gifite agaciro kanini kandi kizahora buziraherezo, ngo noneho cyoye kuba yagishoramo izo mbaraga zo kumenya z'igihe, z'umutungo cyangwa ibindi. Ntabwo umuntu yaba atekereza rwose, ntabwo byumvikana ko ikizaramba gifite agaciro, ubizi, ubyemera, utacyitaho, none ngo cya kindi kimara igihe gito, kitazaramba, gifite agaciro gato, aho ari kigutwara imbaraga zawe n'ubuzima bwawe bwose. Qur'an iravuga ngo bishimira ubuzima bw'isi, nyamara ubuzima bw'isi bugiranije n'ubwa nyuma ni umwidagaduro muto cyane, umwidagaduro w'igihe gito. Wa mal hayatu dunya fil akhirah illa mata'u, ni akantu ko kwidagaduza, ni nko kunyunguta bombo. Ahandi Imana ikavuga ngo
walil akhiratu khairu laka min al-ula. Yabwiraga intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam natwe twese ko ubuzima bwa nyuma bukurutira cyane ubu ngubu burimo bubanza aribwo bwa mbere. Tuzi neza twese ko ubisilamu butadutegeka ibada zikoreshejwe umubiri gusa. Hari ibada dukoresha umubiri, gusenga, gusiba, hakaba na ibada dukoresha umutungo, isadaka, mazaka n'ibindi. Ubisilamu ntabwo budutegeka ibyo byonyine. Qur'ani isaba abantu gukoresha ubwenge, ikanagaya cyane abatabukoresha, kuko ahanini ari byo bibabera impamvu y'ibanze yo kuyoba cyangwa se yo gukora ibidakwiye. Aya Qur'ani ivuga yuko laqad darana li jahannama kathira min al-jinni wal insi lahum qulub la yafqahuna biha wa lahum ayun la yubsiruna biha wa lahum adhan la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Iyi aya ivuga ko ndavuga iti mu by'ukuri benshi mu majini n'abantu twabashyiriyeho jahannama, bafite imitima ariko ntibayikoresha ngo batekereze, bafite amaso ariko ntibayarebesha, bafite amatwi ariko ntibayumvisha, Imana itabona nk'amatungo ahubwo bayarusha ubuyobe, abo si abandi ni indangare. Qur'ani rero ntabwo idusaba ko dukora ibada cyangwa se ubusaba ntibusaba ko dukora ibada z'umubiri gusa cyangwa z'umutungo gusa, hari na ibada z'umutima, z'ubwenge, z'ibitekerezo. Nkuko tunabizi Qur'ani ntabwo ari igitabo cy'amasengesho umuntu atondagura, kuko gikubiyemo amagambo y'ubuhanga n'ubumenyi bw'ingeri nyinshi cyane, ku buryo gusobanura neza Qur'ani bisaba kwiyambaza abahanga benshi barimo n'abize ibyitwa ko atari iby'idini. Niyo mpamvu udakwiye kubona ko Qur'ani ari igitabo umuntu yakwicara hasi ngo nuko azi Icyarabu bagisobanure, cyangwa se umuntu yicare hasi ngo nuko yize iby'idini agisobanure. Kirimo ubuhanga bw'ingeri nyinshi ku buryo kugisobanura bisaba yuko abo bose muri domene zabo mu buhanga bwabo bagira ibitekerezo batanga. Qur'ani ubwo rero bisobanura iki? Qur'ani ni ijambo twashyize mu Kinyarwanda dukoresha nk'Abanyarwanda, ariko mu by'ukuri ni Icyarabu al-Qur'an. Al-Qur'an mu Cyarabu rikomoka ku ijambo ku nshinga qara'a. Qara'a bisobanura ngo yarasomye. Abarabiteka inshinga zabo zishyira mu gihe cyashize. Iyo qara'a bisobanura ngo yarasomye, ariko mu by'ukuri bisobanura gusoma. Al-Qur'an ikaba bishobora kuvuga ibisomwa, ibintu bisomwa, ibintu bivugwa, nubwo iyi nshinga ifite ibindi isobanura birimo kugeza ubutumwa ku bantu, kubagezaho message n'ibindi, nabyo bikaba byajyana nuko Qur'ani igomba kujyana ubwo butumwa. Abandi bakavuga yuko bishobora kuba bisobanura iyo nshinga kara toujours, cyangwa iryo jambo rishobora kuba risobanura gukusanya ibintu, bityo Qur'ani ikaba ikusanya nyine ubwo bumenyi bw'ingeri nyinshi, ariko mu bigaragara sens apparent ni iyo ngiyo yo gusoma. Nkuko tubizi rero Qur'ani ni ubutumwa bw'Imana bwahishuriye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu gihe cy'imyaka 23, 13 i Maka n'indi 10 i Madina. Buri muyisilamu yemera ko Qur'ani ari amagambo y'Imana. Nta musilamu uvuga ko Qur'ani ari amagambo ya Muhammadi cyangwa amagambo ya Jibril cyangwa amagambo ya Sheikh kanaka. Buri musilamu witwa ko ari umusilamu yemera ko Qur'ani ari amagambo y'Imana yonyine, ko nta cyongeweho, ko nta cyagabanijweho, cyangwa se ko haba hari icyahinduka. Nta cyahinduka, ko Jibril yazaniye Muhammad niko akimeze kugera uyu munsi. Ku mateka magufi ya Qur'ani nuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam imaze kugera ku myaka 40, ubwo yari mu buvumo bwa Hira, aho yagiye gusenga mu buryo bw'umwiherero, yabonekewe na marayika Jibril. Kubonekerwa ntabwo ari ikindi, nuko Jibril yaramusuye, niko kumusura, azamuzaniye ubutumwa ku nshuro ya mbere. Ubwo butumwa bwaje ari aya 5 ziboneka mu isura 96 yitwa surat al-Alaq. Aya ya mbere kugeza ku ya 5 zivuga ngo soma ku izina rya Nyagasani wawe waremye, yaremye umuntu mu gasoro k'amaraso. Iyo traduction y'agasoro k'amaraso hari abatayemera, cyane cyane abatraducteur b'ubu ngubu barimo ababiologiste b'abasilamu, bavuga ko kwa gasoro k'amaraso katavamo umuntu, ko gishatse kuvuga ari sens ya suspension, ikintu kiri
alaq cyangwa mualaq ari ikintu suspendu, noneho kigashushanya ukuntu intangangore na ngabo iyo zimaze gufatana zijya gutangira kwisuspanda mu gisenge cya matrice no gukomeza gukura bityo. Ariko turakomeza traduction nyine ihari isa naho ari officiel. Imana rero yaremye umuntu muri ubwo buryo. Izi aya zizanwa na Jibril nanone ya gatatu ivuga ati soma nyagasani wawe ni nyir'ubuntu buhebuje, yigisha umuntu akoresheje ikaramu kandi yigisha umuntu ibyo atari azi. Aya magambo iyo yarebye igikubiyemo gikomeye ni ugushaka ubumenyi, ni ukumenya noneho n'ibikoresho bikoreshwa mu gushaka ubwo bumenyi. Imana yigisha umuntu ikoresheje ikaramu. Urumva ko hari ikintu cyo kwandika, hari ikintu cy'uko tuva mu magambo gusa, ubumenyi bukaba konsinye, bugashyirwa mu gitabo, bukandikwa, bugahererekanwa mu buryo bw'inyandiko. Inyandiko itavuga urupapuro gusa na wino, kuko mu bihe tugezemo turutwandika mu buryo bwa electronique. Kuva mu ntangiriro z'ishurwa rya Qur'an rero, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yashyize ubutumwa bwa Qur'an mu nyandiko. Urumva ko yigisha umuntu ikoresha ikaramu, Qur'an ije ari ubumenyi buje kuyobora abantu. Intumwa y'Imana yakoze uko ishoboye rugikubita kugira ngo bushyirwe mu nyandiko. Yari ifite abanditsi nk'Imaka hari Ali bin Abi Talib na Uthman ibn Affan, ariko naho imaze kwimukira i Madina nyuma y'imyaka 13, abanditsi nka Zaid ibn Thabit na Ubay ibn Kab ni bagize uruhare rukomeye cyane mu kwandika Qur'ani kenshi. Uko aya zahishurwaga, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahamagara umwanditsi ikamubwira aho ari gushyira iyo aya ikurikije izayibanjirije. Umwanditsi agahita yandika byaba ku ruhu byaba se ku bikoresho bari bafite. Ariko icyo kintu cyo kwandika Qur'ani kuva mu itangiriro intumwa y'Imana yakitayeho. Noneho kandi abasilamu batangira no kwiga iyo Qur'ani uko yagiza buhoro buhoro. Abasilamu ntabwo biga Qur'ani kugira ngo bayimenye gusa. Kuri bo Qur'ani ntabwo yari ubumenyi gusa, dusoma ibitabo kugira ngo dukuremo ubumenyi. Ariko Qur'ani yo bwari ubumenyi buhindura abantu, bwari ubumenyi burera abantu, bwari ubumenyi mboneza burere, mboneza muco. Uko abasilamu babumenyaga niko banihatiraga kubushyira mu bikorwa, ku buryo ayazaga bakayimenya, bakayimemoriza, bakayishyira mu mutwe, abandi bakayandika, noneho bakayishyira no mu bikorwa. Indi kazaza ari uko ya indi ya mbere bayimenyereye batangiye kuyikoresha, yabaciye ku muco mubi ikabashyira mu muco mwiza, yabakuye ku kutamenya ikabashyira ku kumenya, ku buryo warebaga abasilamu yabonaga baba abanyamahanga batandukana n'abandi bantu bari basanzwe babana, kubera imyitwarire yabo yahindukaga n'imitekerereze yabo nuko bafataga ibintu. Bigaragazwa na aya ya 5 mu isura 25 byuko Qur'an yatangiye kwandika kuva kera, kuko abanyamaka babahakanyi baregaga intumwa y'Imana batuye umuntu ibi ngibi yandika akababeshya ngo ni amagambo y'Imana. Si amagambo y'Imana, n'abantu babimwandikira, ni inkuru za kera bamwandikira mu gitondo na nimugoroba. Urumva ko icyo kintu cyo kwandika icyo kirego ubwacyo bahakanyi baregaga intumwa y'Imana cyagaragazaga ko Qur'an yatangiye kwandika kuva kera. Waqalu asatirul awalin iktatabuha fahiyatum la alayhi bukratan wasila. Abakanyi baravuze bati ni inkuru za kera yandikisha, bazimwandikira mu gitondo na nimugoroba, ni ibintu bamwandikira. Ariko ikintu cyo kwandika cyatangiye kuva kera cyane, kuko niyo sura ubwayo ni sura y'Imaka. Qur'an yose nk'igitabo cyangwa se nk'ubwo butumwa, abasilamu kugira ngo babashe kuyiga neza no kuyifata, cyane cyane no kuyifata mu mutwe, bagiye bayicamo ibice. Burya n'urugendo iyo ruciyemo imirwi, urugendo ku buryo rukoroheye. Qur'an rero bayiciyemo ibice 30, ibyitwa amajuzu 30. Ayo majuzu 30 akaba agizwe n'amasura 118. Hari amasura maremare cyane nka Surat al-Baqara ifite aya 286, akaba n'amasura magufi cyane nka Surat Izaja, Qul huwallahu afite aya 3 cyangwa 4. Ariko zose hamwe ni aya, ni sura 114, aya 6236. Aya hishuwe bwa mbere ni ziriya
eshanu za mbere zo muri surat al-Alaq, sura 96. Isura yahishuwe bwa nyuma ni isura ya gatatu, ni aya ya gatatu mu isura ya 5, ivuga ngo uyu munsi nabujurije idini yanyu. Gusa mvuge ko hari n'ikintu gitangaje kubona abasilamu batavuga rumwe ku isura ya nyuma cyangwa se kuri aya ya nyuma yahishuwe. Batanga aya nyinshi cyane, turaza kuzivugaho wenda mu kindi gihe. Ariko Quran ubwayo yivugira ko mu mvugo yayo igaragaza ko iyi ariyo sura, ko ariyo aya ya nyuma yahishuwe. Amasura yahishuriwe i Maka ni menshi cyane. Muri ya myaka 80, muri ya myaka 13 hahishuwe amasura 85. I Madina hahishurwa amasura 29. Uretse ko amasura yahishuriwe Madina avuga ku bintu social, imibanire y'abantu n'abandi, ni maremare cyane. Nizo ngizo nyine za Al-Baqara, Al-Imran, An-Nisa, Al-Maida, kuryo ubona ari amasura maremare. Mu gihe Maka hari amasura mato cyane yibanda ku kumenya Imana, yibanda ku kwemera umunsi w'imperuka, yibanda ku kugira neza, yibanda ku kwihangana. Mu gihe ayi Madina avuga ku mibanire y'abantu n'abandi mu buzima bwa buri munsi. Intumwa y'Imana rero imaze gupfa, na mbere y'uko ipfa nta gitabo cyasigaye kibumbiye hamwe kizwi cya leta cyangwa se cyakoreshejwe n'intumwa y'Imana ngo niyo Quran. Uyu munsi tuvuga Quran abantu bose bakabona igitabo. Reka kugiye cy'intumwa y'Imana, Quran nyine byari ibyo abantu basomaga, ibyo abantu bavugaga, ayo magambo y'Imana uko bayakiriye, buri wese uko yanditse ku giti cye, cyangwa se intumwa y'Imana abwiye kuyandika, ariko nta gitabo cyari gihari kimwe kibumbye cyitwa Quran. Nyamara Quran muri Quran ubwayo yitwa al-kitab, igitabo, havugwa igitabo. Ni nyuma rero y'urupfu rw'intumwa y'Imana, cyane cyane ku ngoma ya Abubakar, Khalifa Abubakar akifata ubutegetsi havutse ibibazo bikomeye cyane, birimo yuko benshi mu bari babaye abasilamu babuvuyemo. Muribuka ko mu mwaka wa 8 intumwa y'Imana yafashe umujyi wa Maka, nta ntambara ibaye. Nyuma y'ifatwa rya Maka, amoko menshi y'Abarabu yari yaranze kuba abasilamu yohereje intumwa i Madina kwa Muhammad avuga ati byarangiye, bari abantu batsinze, bafashe kapitali. Burya ngo ukize baraza, n'utsinze baramuyoboka. Abasilamu rero abantu babonye ko abasilamu batsinze bakanesha abanyamaka, nta nundi ugipingana nabo, baravuga ati tuba abasilamu tuyoboke watsinze. Abantu ni bankejuru yimye, urima nyine bagakoma amashyi. Kenshi rubanda nuko rumera, rubanda rwagiseseka nuko rumera, utegetse baramuyoboka bakamukomera amashyi. Nari umusilamu nuko benshi babaye abasilamu muri ubwo buryo, bohereza intumwa Madina zikajya kumva ubusilamu, bakajya kubwira bene wabo na bene wabo bakaba abasilamu. Ari intumwa y'Imana ipfiriye baravuga ati apfu Muhammad yapfuye, benshi bava mu busilamu, benshi bavamo rwose. Ndetse noneho bamwe muri bo mu moko yabo abaro bagendera ku moko cyane, wenda atari uko baronda koko, ariko ikintu cyitwa ubwoko niwe muntu. Utazi ubwoko bwe ni nkaho atabaho. Ushobora kubwira umwara w'amazina yawe, urinde utinitwa kanaka, kanaka mwene kanaka, wa kanaka, wa kanaka, wa kanaka, utaravuga ubwoko bwawe nta kumenya. Ariko yakwaje tubitwa nukavuga ubwoko bwawe, aravuga uri mu bwoko kanaka, nta bagikeneye no kumenya uko witwa. Yabikubaza nyuma, ariko agomba kumenya ubwoko. Ubwoko rero ni ikintu gikomeye cyane. Benshi rero muri ayo moko yabo hari n'abavuyemo baravuga ati ariko ko Muhammad yari yavuga ngo ni intumwa y'Imana, nazo twashatse abantu bababo ko bavuga ko ari intumwa mu moko yacu. Hari abavuze rero bati natwe twabaye intumwa, ndetse bashaka no kujya gutera Madina ngo bahafate. Hazi intambara nyinshi mu basilamu. Yari ikomeye niyo witwaga Musailama, intumwa y'Imana, uwo mugabo yise n'umuhanuzi intumwa y'Imana ikinariho. Avuka muri Yamama muri Najd. Intumwa y'Imana yamwise umunyabinyoma, bamwise Musailama al-Kadhab. Al-Kadhab bisobanura umunyabinyoma. Uwo rero yashoje urugamba rwana n'abasilamu. Muri urwo rugamba hapfuye abasilamu benshi cyane. Mu bapfuye harimo benshi bari barafashe Qur'ani mu mutwe. Ahanini kubera ko uko gufata Qur'ani mu mutwe, uko kwimenya Qur'ani byatumaga badatinya gupfa, kuko
iyo Korani yatumaga barejeje umutima wabo ubuzima bwo kurarikira ubuzima bw'isi kubusimbararaho cyane, ntacyo byari bibabwiye. Bumvaga ahubwo bagiye kurengerwa ubutumwa bwa Korani, byaba ngombwa bagapfa. Nibo rero bagiye ku rugamba ba mbere. Ingabo z'abasilamu zari abavolontere, bashaga ari abavolontere, abo batinya Imana, abo bazi Imana, abo bemera Korani cyane, nibo bavuga ati tugiye kurwanira Korani. Hapfuye rero benshi cyane. Urupfu rwabo rero kuba ari benshi kandi barafashe Korani mu mutwe bwateye impungenge z'uko Korani ishobora kubura, cyane cyane ko nta yari hari mu gihugu yanditse ityo. Byatumye rero icyo gihe ubutegetsi bufata icyemezo cyo gushakisha ukuntu bwakira Korani yose hamwe kandi officiel. Haboneka rero Korani ya mbere officiel, mushaf rasmi y'igihugu, nubwo hari abantu barafite za mushafu zabo, barimo ngo wa Ali bin Abi Talib, barimo ba Ibn Masud, barimo ba Ubay ibn Kab n'abandi bari bafite Korani zabo biyandikiye mu giti cyabo. Umurimo wo gukusanya iyo Korani hamwe washinzwe umuhungu witwa Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit ni umunyamadina. Murumva yuko yabaye umusilamu haramaze guhishurwa amasura arenga 85. Nta nubwo yarazi gusoma no kwandika, yabyize ubwo intumwa y'Imana yatsindaga abanyamaka muri Badr, bafashe baba prisonnier, batimwigisha abasore b'abasilamu. Uyu muhungu ajya kwiga abifata vuba cyane, yari umuhanga ushiritse ubute, yabifashe vuba cyane. Bashyizeho rero n'uwitwa Abdallah ibn Zubair na Said ibn al-Asi na Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham, bakuriye komite y'abantu bakusanya inyandiko zose abantu bari bafite n'abari bafashe umutwe, bandika Korani noneho igitabo kimwe. Mushaf, sohufi ni impapuro, mushaf ni ikibumbye impapuro aricyo gitabo. Ubwo rero abasilamu habonetse mushaf ya mbere. Kujya cya Usman ibn Affan, iyo mushaf bayikoreye amakopi menshi akwirakwizwa mu gihugu, ku buryo bwo mushaf dufite uyu munsi dufite dukoresha ari nka kopi z'iyo ngiyo kujya cya Usman ibn Affan. Kwandika Korani kujya cy'intumwa y'Imana ntabwo byari byoroshye, kubera ko inyuguti bakoreshaga nyinshi zarasaga, ntabwo zari zifite utu tudomo tuba hejuru no hasi, muzi za B, muzi za T, za S, izo nyuguti nyinshi zarasaga ku buryo byari bigoye cyane kuzitandukanya. N'inyuma baje guhimba utwo tudomo tuzitandukanya kugira ngo babashe gusoma ku buryo bwanditse. Donc nubwo kuva intumwa y'Imana ikibona Korani yategetse ko yandikwa, ariko byari ngombwa ko bayifata mu mutwe, kuko kuyifata mu mutwe no kuyisoma nibyo byatumaga confusion zaterwa n'inyuguti zisa bivaho. Ku rundi ruhande bari batarabona nanone ibimenyetso bigaragaza inyajwi A, I, U, cyangwa ntikigira E na O. Izo nazo ntabwo zagaragaraga, ku buryo utari gusoma byari bigoranye cyane, byasabaga ubuhanga no kuba Korani yarafashwe mu mutwe. Izo tunyuguti rero twaje kudushaka mu bihe byakurikiyeho nyuma cyane. Ikindi nuko kugira abanditsi banyuranye, abascribe banyuranye, nta mategeko agenga ubwanditsi ubwayo, yatumye mu myandikire yabo abanditsi bashobora kwandika amagambo anyuranye, kubera ko nta nyajwi zari ziriho. Hari aho usanga umwe yaranditse ijambo mu isura runaka akandika A, ahandi ukaba ryasomwa I. Utuntu nk'utwo turahari muri iyo myandikire ya Korani. Kugeza ubu bavuga ko hari kopi za kera zikiboneka i Tashkent muri Uzbekistan, Istanbul muri Turkiya, n'ibihugu by'abazungu rero ko igihe cy'ubukoroni barasahuye, abandi bakabigura amafaranga, abantu bakiba ibihugu byabo bakabiha abazungu ngo babahe amafaranga, ku buryo ubisanga mu Bwongereza, ubisanga mu Budage, ubisanga mu Bufaransa, aho ngaho amakopi arahari. Nubwo rero imyandikire itari imwe muri ibyo bihe byose, abayisilamu bose ku isi bafite Korani imwe, basoma kimwe, bavuga kimwe, nubwo interpretation iyo babyumvise buri wese abyumva ashobora kubyumva ku buryo bwe, ariko Korani bafite ni imwe, nta Korani ebyiri. Korani ifite amazina anyuranye yitwa, nayo ubwayo yiyita, usibye kwiyita al-kitab, igitabo. Iyo mu Busilamu tuvuze ngo al-kitab twumva Korani, dhalika al-kitab la rayba fihi, ngiki gitabo, twumva ko iyo Korani ari cyo gitabo. Ifite n'andi mazina menshi, ariko y'ingenzi
qualificatif zayo iravuga ngo al-Quran al-Karim, mujya muzibona zinanditseho kuzana Qur'ani, iyi Quran al-Karim, abandi bakayita Quran al-Hakim, Quran al-Mubin, Quran al-Majid. Ayo mazina yose ubwayo yasanga muri Quran ubwayo. Haba igihe n'abasilamu bayakoresheje muri za madhehebu zabo, ugasanga nka Quran y'abakadiyani ntabwo ushobora gusanga yitwa Quran al-Karim, bayita Quran al-Majid. Quran y'abashia usanga kenshi yitwa Quran al-Hakim. Quran y'abasunni ndayita Quran y'abasunni nkaho buri wese afitiye, ariko iyo yicapishije izina yita ayita umusuna yita Quran al-Karim, umushia akayita Quran al-Hakim, umukadiyani akayita Quran al-Majid, bityo bafite connotation runaka babiha kubera impamvu zabo ziba zinyuranye. Abasilamu benshi bafite kubafata Qur'ani, rimwe na rimwe usibye ko kuba bose bayubaha cyane, ariko uko bayifata hari igihe biha agaciro k'ikintu gusa cya symbol. Nyamara mu by'ukuri Qur'ani ari ubutumwa Imana yohereje kugira ngo buyobore abantu. Hari abayifatira nk'igitabo gikubiyemo amagambo yo gukoresha mu masengesho. Umuntu akabyumva cyo ati duhifaza amasura menshi kugira ngo tujye tuyakoresha mu masengesho. Kuko mu masengesho dusoma sura al-Fatiha tugasoma n'andi masura. Ubwo rero umuntu akumva ko iki ari cyo Qur'ani ibereyeho, ko ari igitabo dukoresha mu masengesho dukora kira ni ugusoma, turabisoma rero. Hari abayifata batyo. Hari abafata Qur'ani nk'igitabo cyangwa se igikoresho cyo kubona imigisha y'Imana, cyo bita tabaruk, gushaka baraka. Bakayishyira mu mazu yabo. Umuntu yaba amaze kuzuza inzu akagenda akagura Qur'ani nshya akaza akayishyiramo kugira ngo iyo Qur'ani izane umugisha mu nzu, cyangwa se akayishyira mu iduka ryatangiye gucururizamo, cyangwa se akayishyira ahantu no mu modoka Qur'ani akayirambikamo, yumva gusa ko iyo Qur'ani izana imigisha. Hari abayifata nk'ihirizi, Kinyarwanda babyita impigi. Ihirizi, herezi ni nk'urutare rukurinda, ku buryo umuntu ashobora gufata amagambo ya Qur'ani akayandika, agafata nk'isura runaka, agafata aya runaka akazandika ku gapapuro, agapapuro akakambara yaba ku kuboko, yaba mu ijosi, yaba se mu nda, ubundi bakakambika abana ngo nimwambike abana. Uzasanga abana benshi b'abasilamu bafite utuntu tw'uduhigi nyine bambaye ku maboko cyangwa babambitse mu ijosi, ngo karamurinda amashitani, cyangwa se karamurinda amakuba, cyangwa se karamurinda impanuka, cyangwa se karamurinda abagome. Akantu kako bakagakoresha. Hari abafata Qur'ani ko ari kibereyeho, ko ari ikintu cyo kurinda, ko ari impigi mbese irinda abantu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hari abayifata nkaho akazi kayo ari ukuyisoma mu gihe habaye nk'iminsi mikuru ikomeye, tugiye gutaha centre runaka, tugiye gutaha umusigiti runaka, tugiye gutaha ivuriro. Mu bihugu by'abasilamu noneho bataha ibintu byose bagomba gusoma Qur'an. Umuntu akabona ko kabaro kayo. Mu gihe cyo kwitaha bagahamagara abashehe bafite amajwi meza cyane, bagahamagara abana bato bafite amajwi meza cyane, Qur'an igasomwa, ugasanga ari nk'icyo ngicyo imaze. Hari ababifata nk'igitabo cyo kurahiriraho, cy'indahiro y'abantu biyangaje kuzakora ibintu, abaperezida, abategetsi bose. Kujya kirimo Imana ko nta gitabo cyari kiriho abantu bafatagaho. Ariko kuri ubu ngubu umuperezida wese ushaka ko fata ubutegetsi mu basilamu bazana Qur'an akayishyiraho ikiganza akarahira ati kanaka ndahiye ko nzubahiriza, nta nabwo nzubahiriza Qur'an, nzubahiriza itegeko nshinga ry'igihugu, nzubahiriza ibyo abaturage bashaka, nzubahiriza nk'uko mubizi. Ariko akabikora ngo yafashe kuri Qur'an. Ubundi bakayizana ngo rahira. Niba uvuga ukuri reka tuzane Qur'an urahire. Ntaho urahire nta Qur'an ihari bitafata. Igasa naho ikintu kigutera ubwoba ati reka tuzane Qur'an urahire. Tuzane Qur'an urahire. Utoya ni muyizana ukagira ubwoba. Cyangwa se uti ngaho ni muyizane. Bakagiraho nk'ikintu nyine cy'igikangisho. Bavuga ati wallahi nayirahiraho Qur'an. Wallahi yarahiye kuri Qur'an. Muraza kureba arashya. Arahinduka umuserebanya. Ndabizi ko biriya bintu yarahiye yabikoze. Bakabifata batyo. Hari abayibona none nk'igitabo cyo gusoma kugira ngo tubone isawabu, tubone ibihembo ku Mana. Mubona abasilamu mu kwezi kwa Ramadani cyane umuntu arakubwira ati nzajya nsome Qur'ani yose, nzajya nsome kabiri, buri nyuguti usomye ubona ibihembo 10, tekereza none nsoma amasura yose. Abantu bakayifata batyo.
hari n'abayifata batyo. Hari umusaza twabanaga w'umwarimu yari na imamu w'umusigiti wacu, yahoraga asoma Qur'an, uko ayirangije akayibika, akabika iyo Qur'an. Ntabwo abika igitabo arangije, ariko avuga ati Qur'an narangije ubu ndayibitse, mfite umutwaro wa Qur'an nabitse. Noneho umuntu wapfusha umuntu akaza akubwira ati ariko mfite Qur'an ushobora gutura umuntu wawe wapfuye, isababu zayo ukazimuha, urampa ngaye, mukajya mu biciro. Akubwira ati nasomye Qur'an inshuro 20, nguhe imwe, nguhe ebyiri, nguhe zingahe, ukagura. Ukavuga uti mpimwe, ukagura Qur'an ukamuha amashiringi runaka, ubwo nyine nakaguha iyo Qur'an. Niba arafite 8 agasigarana 7, niba uguze ebyiri agasigarana 5, bityo bityo. Ibyo rero biriho nanone, kuko era ko nicya gitekerezo ngo buri nyuguti ni isawabu, buri nyuguti ni isawabu. Namusomeye Qur'an yose, nawe ukavuga uti umuntu wanjye yarapfuye ariko namutuye Qur'an yose, namuhaye zawadi ya Qur'an yose, naguze 100,000 ariko namuhaye Qur'an yose. Hari abayifata nyine nk'umutako wo gushyira mu mazu, hari abayifata nko gusomera abarwayi kugira ngo bakire, cyane cyane amasura runaka, nka surati Yasin. Ibihugu byinshi by'abasilamu usanga iyo umuntu wese ugiye gusura umurwayi ajya kuburira akamusomera Yasin al-Qur'an al-Hakim kugeza arangije, n'undi akaza akabigenza atyo, n'undi akaza akabigenza atyo, ku buryo ushobora gusanga abantu baduhera nk'ibiyugiri cyangwa se nk'inzuki ku gitanda cy'umuntu muri ubwo buryo. Mujya mubona mu Rwanda bisa n'ibyacitseho gakeya, ariko bisa nanone bitangiye kuza n'ibigaruka. Iyo umuntu wawe yapfuye, nyuma y'umunsi wa gatatu baramureka tumusomere Qur'an, dukore hitima, nawe bakamusomera Qur'an yose. Bakazana amajuzu, buri juzu imwe y'amajuzu 30, buri juzu mu gitabo cyayo, bahereza abantu bati nimusome, abantu 30 nimusoma amajuzu 30, Qur'an iraba yuzuye, turayimuhaho izawadi, musangiye mumva aho ngaho, amererwe neza yibonera ibihembo. Bakayifata batyo. Mujya mubibona cyane cyane mu kwezi kwa Ramadani, abashehe bava mu bihugu bikomeye by'abasilamu, za Misiri, bakaza bakava Azhari. Mu Rwanda hari abajya bava za Libya, hari abajya bava Pakistani, bakaza kudusomera Qur'an, tugakora igitaramo cya Qur'an, tukamara gusarira ishayi tukicara hasi, abantu bagasoma amajwi meza, tukaryoherwa, bakajya basoma natwe tukikiriza ati ya Allah, mashallah, alhamdulillah, bafite amarira hafi bakarira, ya Allah, ibiti bigacya, ariko kumva merewe neza cyane. Qur'an bakayifata batyo, ugasanga ari igitaramo cyiza kandi bikaryoha. Hari abayibonamo nyine ko inkuru za kera z'abahanuzi ba kera, cyangwa se ibisa byabaye kera, ibisa bya Firawuni, ibisa bya Nabi Musa, Nabi Nuhu, Nabi Yunus, Nabi Yusuf, byose bakabona ko Qur'an ari icyo ngicyo. Hari nabona ko ari igitabo cyo gufata mu mutwe kugira ngo bahiganwe, bajye kinabahesha agaciro. Nko ku gihe cya Gaddafi, kuri Libya Gaddafi, washobora gufata Qur'an yose mu mutwe agakurikiza nuko yifashe mu mutwe, bamuhaga lisansi mu by'ubusilamu. Gaddafi aravuga ati uyu ni umwarabu, azi icyarabu, Qur'an yifite mu mutwe, ibindi ashaka kumenya ko ubusilamu ni ibiki. Gaddafi ntiyemeraga ibya hadisi yarazi ko ari amagambo, Qur'an yari muhagije gusa. Ubwo rero uyizi mu mutwe, ari umwarabu, azi icyarabu, aravuga ati uyu nguyu kuki mutamuha lisansi, ni umumenyi w'idini. Hari abayifata nk'igitabo kitubwira ibyazirijwe n'ibyaziruwe, kugira ngo tumenye halali na haramu. Ariko hari n'abavuga uzarebe, hari abantu kuvuga ati jewe wallahi jewe ntabwo uriya yansarisha te, je mfite amajuzu 20 bafite ntafite n'abiri. Hari ababikora bikoresha kugira ngo bibahe nyine urwo rwego rwo kuba ngo ni hafiz, yafashe Qur'an nyinshi mu mutwe, akitwa hafiz, bigatuma rero yaba imamu, wowe ukamujya inyuma kubera ko yafashe byinshi kukurusha. Mu gihe wowe utafashe byinshi udashobora kuclaiminga ko waba imamu, bikabahesha urwo rwego. Uko niko abasilamu benshi bafata Qur'an. Ariko hari nuko Qur'an ubwayo nayo twibwira, tukamenya ikintroduce, ikatwibwira icyo ari cyo, nuko dukwiye kuyifata.
icya mbere ni uko Qur'ani ni guide, ni ubuyobozi bw'Imana ku bantu. Imana yazanye Qur'ani kugira ngo abantu bayoboke, ntabwo ari abasilamu gusa, ntabwo Qur'ani ari igitabo cy'ubwoko runaka, cy'abantu b'igihe runaka, cyangwa se cy'abantu b'igihugu runaka. Ni huda linas, igitabo cy'Imana ngo kiyobore abantu bose, nta usigaye, nta n'umwe giheje. Ni we wiheza, ni wowe ucyanga, ariko Qur'ani ni ubuyobozi bw'Imana ku bantu bose. Hari Qur'ani ivuga ko iyobora abatinya Imana, iyobora abemera Imana, bisobanura ko abo bayakiriye bakayiha n'agaciro kayo kandi ikarushaho kubayobora. Imana ibihamya muri aya nyinshi cyane, ayivuga iti rwose twaguhishuriye igitabo bukuri kigenewe abantu, uzayoboka niyo bifitiye akamaro, n'uzayoba n'uzabyirengera. Kandi wowe nk'umuhanuzi ntabwo uri umurinzi kuwo ari we wese. Bisobanura ko intumwa y'Imana agomba gutangaza ubutumwa ku bantu bose, noneho buri muntu akagira uburenganzira bwo kwirengera ibye. Uyobotse akaba ari we bifitiye akamaro, n'uyobye bikaba ari we bifite icyo bitwaye. Duhora dusaba Imana kutuyobora nk'abasilamu. Uko kutuyobora ni ukuvuga ngo tubashe guhora dukurikira Qur'an. Hari abajya bavuga bati abasilamu mwaranayobye mwebwe, muhora bavuga ngo ihdina, Imana tuyobore, nuko mutarayoboka. Ati kuba muvuga mutyo nuko mutarayoboka. Ntabwo ari uko tutarayoboka, nuko ahubwo nyuma yo kuyoboka dushobora kuyoboka. Dusaba Imana rero kutuba hafi ngo buri gihe duhore kuri uwo murongo ugororotse, twoye kuyoba, tudateshuka, kubera ko umuntu mu ntege nke ashobora kuyoba. Ni nayo mpamvu hari aya Qur'ani twigishamo gusaba, tuvuga tuti Imana Nyagasani, ntuzatume imitima yacu ita umurongo nyuma yo kutuyobora, kandi duhe imigisha yawe, kuko rwose wowe uri rugaba dukesha byose. Hari igitekerezo gito cyerekeranye n'Abashia n'Abasuni. Abasuni benshi cyangwa se muri madhehebu zabo nyinshi, iyo bamaze gusoma surati al-Fatiha cyane cyane mu isengesho, baravuga ngo amin. Abashia bo ntibavuga ngo amin, baravuga ngo alhamdulillah. Bakazana iyo polemique hagati yabo rero. Abashia bakavuga ngo byose ni ibintu bya invention, kuko nta na hamwe byanditse ko bakwiye kubikora. Ni impamvu zivuga ko bakwiye kubikora buryo runaka, nizo ngizo zidafite ishingiro rigaragara. Abashia baravuga ngo abasuni basomye iyo surati al-Fatiha basaba Imana kuyoboka, ngo bakasokoza kubwira ngo Mana ngo bibe bityo, Mana tuyobore, ngo bigaragara ko batarayoboka. Abashia no kubavuga ku basuni bakavuga batari ko twebwe abasuni nyine ngo bo abashia ngo turavuga ngo alhamdulillah tuyobore, kandi bamaze kutuyobora, ngo bamaze kuyoboka, ngo bashimira ko yaramaze kubayoboka. Ni utuntu nk'utwo kuducogocogo tutafite icyo tuvuze mu by'ukuri. Qur'ani ivuga ko ari impuhwe kubemera, iravuga ngo innahu lahuda wa rahmatul lil mu'minin, ni ubuyobozi n'impuhwe kubemera. Icyo gitabo ni igitabo cy'impuhwe, cy'imigisha. Abagikurikira iteka baba muri iyo migisha y'Imana. Ni impuhwe ku bantu bemera. Imana ikavuga ko izo mpuhwe zayo no kubabarirwa kwayo, kubabarira abagaragu bayo, biruta kure cyane ibyo abantu barwanira mu gukusanya. Tuba kuri iyi si dushakisha, kandi Ubusilamu burabitwemerera ko tubishyiramo ingufu, tukabishakisha, tukabikusanya, ariko twamara kubikusanya tugatanga haki yabyo. Hari icyo tugomba gutanga, hari uruhare rugomba kuva muri ibyo twakusanyije. Ariko nuko gukusanya kose, Qur'ani ivuga yuko impuhwe z'Imana n'imigisha yayo biruta kure cyane ibyo abantu tuba dukusanya. Qur'ani kandi ivuga ko impuhwe z'Imana ziba hafi y'abagira neza, abakora ibyiza, niba Imana igirira izo mpuhwe, nibigezaho izo mpuhwe zayo. N'iyo Qur'ani nk'impuhwe bigirira akamaro abakora ibyiza.
muzi ko n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam tubwira yuko yoherejwe ari impuhwe, ari imigisha ku byaremwe byose. Quran ni igitabo cyuje imigisha, kitabu mubarak gifite baraka, ntabwo ari Barack Obama nubwo izina rikomora kuri aya magambo. Ni igitabo gifite imigisha myinshi cyane. Imana iravuga ngo iki ni igitabo cyuje imigisha, ngaho rero ni mugikurikize, ni mucyapurike, ni mugishyire mu bikorwa, kandi mutinye Imana kugira ngo mwahabwa imigisha. Igitabo kwacyo cyuje imigisha, Imana ikadusaba kugikurikira. Iyo migisha iboneka mu gukurikira icyo gitabo. Bisobanura ngo iyo tutaciye ukubiri nacyo imigisha tugeraho, ariko iyo twaciye ukubiri nacyo tuba twatakaje imigisha. Ahandi Imana iravuga ngo ni igitabo cyuje imigisha kugira ngo abanyabwenge bagitekerezeho, bakibonemo ibimenyetso, banibuke. Iyo twagikurikije imigisha iraboneka. Quran nanone ivuga ko ari urumuri, anur, ni urumuri. Imana ivuga ko yohereje intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imuhaye icyo gitabo kugira ngo kimere igikoresho cyo gukura abantu mu mwijima kibajyana mu rumuri. Iyo tuvuze urumuri ntibashatse kuvuga amashanyarazi cyangwa se n'urumuri rw'izuba, biba bishatse kuvuga umucyo wo gusobanukirwa, wo gufutukirwa, wo gukora ibyo Imana ishaka. Kuko abakora ibyo Imana idashaka cyangwa se ibyo Imana yabujije bitwa ko bari mu mwijima, bitwa ko bari mu icuraburindi, bitwa ko bari mu buyobe. Quran rero ni igikoresho cy'urumuri gituma Imana cyangwa se intumwa y'Imana n'abayikurikiye bayikoresha kugira ngo bayobore abantu, babakure muri iryo curaburindi ry'ubuhakanyi no kubangikanya Imana no gukora ibidakwiye, babajyane mu rumuri rwo kumenya, gusobanukirwa no gukora ibikwiye. Quran ituma uyisoma adahungabana mu kwemera kwe, ahubwo agahora afite igihagararo gikwiye. Abahakanyi baravuze bati kuki Imana itahaye Muhammad Quran yose icyarimwe, jumlatan wahida, ngo imuhere icyarimwe, ngo ejo haje aya, ejo bundi haje indi, ejo bundi buriya haje ebyiri, imyaka 23 yose Quran igenda iza gahoro gahoro. Imana iravuga iti yego, uko niko twashatse ko bigenda, kuko uko kwihishura buhoro buhoro bituma umutima we ujya mu gitereko ntuhungabane. Bisobanura ko natwe tuyifite none hari imbumbe mu gitabo kimwe, uko tugenda tuyisoma buhoro buhoro mu gihe runaka, niko igenda iha ituze imitima yacu no kudahungabana kaba mu gitereko. Intumwa y'Imana yaravuze ngo umutima ujyaho umugese nk'uko bigenda ku cyuma. Barayibaza bati ya Rasulullah, niki gikuru uwo mugese ku mutima? Niba umutima ujyaho umugese, niki kiwukora? Intumwa y'Imana irabwira ngo no gusoma Qur'ani no kuzirikana urupfu. Birumvikana neza ko iyo usoma Qur'ani uba weza umutima. Qur'ani yita ubumenyi, al-ilm. Nibyo twavuze ko Qur'ani ntabwo ari igitabo cya siyansi, ariko ubumenyi buyirimo ni multidimensionnel, burimo siyansi nyinshi cyane, ku buryo buri wese muri domaine ye asoma Qur'ani akagira hagera kumva ari we ibwira, noneho ikubwira muri domaine yawe nk'umuprofessionnel, nk'umu expert, ikumva irakubwira ibintu. Qur'ani rero n'ubumenyi, ubwo bumenyi bufasha abantu kuva mu bujiji, ari byo jahiliya, cyane cyane ubujiji bukomeye bukaba kutamenya Imana. Iyo umuntu yamenye Imana ntakurikira ibidakwiye, iyo afite ubumenyi ntakurikira injiji, akurikira ibiri byo. Niho Imana ibwira abasilamu, intumwa y'Imana iti muramenye ntimuzakurikira injiji, kandi ubumenyi bwabagezeho, ilmu yaje, igitabo cya Qur'ani gihari, muzaba ari cyo mukurikira, ntimuzakurikira ibinyuranyije nacyo. Qur'ani ishyira imbere ibyo gushaka ubumenyi, kugeza n'ubwo isaba umuntu kutagira igihagararo mu gihe adafite ubwo bumenyi. Icyo udafiteho ubumenyi cyose Qur'ani nakubwira ngo ba neutre, wikwipronounce, wigira position. Ibyo utazi wivuga ngo ariko genda abona, genda ndumva, no. Qur'ani nakubwira ati wigira icyo ukora. Ibi nk'abantu bakora mu buvuzi babyumva ku buryo bworoshye cyane, kuko
buvuza kugira ngo upoze act ukora igikorwa mu bujiji byaruta ko utagira icyo ukora, kuko ubuzima bw'umuntu ntabwo ari nk'imashini ipfa ngo hanyuze kujyana mu igaraje bayikore. Iyo umuntu yapfuye arapfa bikarangira bakajya guhamba, ntawe umugarura. Kuba rero wakora ku buzima bw'umuntu mu bujiji bikaza gutuma apfa, ubuzima bwe butari bugaruke, byaruta ko utagira icyo ukora aho ukajya kumutabariza ushoboye kugira icyo akora akagikora. Korani rero dusaba kutagira position, iravuga ngo wala takfu ma laysa laka bihi, ibyo udafiteho ubumenyi, ibyo utazi wibigiraho position, vuga uti simbizi. Wigira icyo ukora, wigira position ufata, banza umenye noneho ubone gufata, kugira igihagararo ufata. Korani yitwa ikimenyetso kidakuka, the best evidence al-burhan. Mu bintu byose n'ibyo tuvuga n'ibyo dukora natwe ubwacu tujye tubwira ngo ese ibi nkora mbifitiye gihamya, ibi nkora mbifitiye ikimenyetso nyacyo. Korani ibwira abantu ngo fatu burhanakum in kuntum sadiqin, ahandi kavuga kajyakum burhanu min rabbikum, ibimenyetso bihamye bidakuka byiza byabagezeho. Ushatse gukora ikintu wese jyumaze uti wampa ibimenyetso, nimugire mutya, okay ndi tayari kukugira ntyo, ariko se hari ibimenyetso bimbwira ngo nkore ntyo. Wigira utya, okay ndi tayari kutabikora, hari ikimbuza, ufite ibimenyetso bimbuza. Donc witegereza gusaba abandi ibimenyetso, nawe ubwawe ushaka gukora ikintu, icyo ushaka gukora cyangwa se icyo ushaka kureka, banza ugishakira ikimenyetso. Nubona ikimenyetso, go ahead. Ikimenyetso kiraba kikubuza cyangwa kikwemera. Ikimenyetso cya mbere kidakuka ni Qur'an ubwayo, ni ica umurongo ukabwira ati okay go ahead cyangwa se stop. Qur'an ishaka yuko ukuri k'umuntu k'umunyakuri no gukoresha ukuri bishingira ku bimenyetso, bidashingira kuri we cyangwa se icyo uri cyo cyangwa se ibyo utunze, bishingira ku bimenyetso, kandi ibyo bimenyetso bikaba ari ibimenyetso bya Qur'an. Qur'an ni mumarampaka, ni al-Furqan. Furqan harimo ijambo farq ni ugukiranura, iki kikajya hariya n'iki kikajya hari, kikajya hakurya no hakuno. Qur'an ni ikikora, ni discernment, irafutura, ikura abantu mu rujijo. Hari ayimana tubwiramo ngo nimutinya Imana, intatakullaha yaj'al lakumul furqana, nimutinya Imana, Imana izabaha iyo faculté, izabaha ubwo bushobozi bwo kugira ubushishozi, mumenye gutandukanya ibintu byari biri mu rujijo, mufutukirwe. Qur'an ubwayo rero ni mumarampaka, ni al-Furqan, ni ikiranura ibikwiye n'ibidakwiye. Ku Muislamu Qur'an ni ikwiye kubishingiro ry'uko tubona ibintu. Ibi bintu urabibona uti, biriya bintu bivugaho iki? Icyo bivugaho ntukwegwa ngo ndabona, ngira ngo, nkeka ko. Iyo nkeka yawe, iyo ndabona yawe, iyo position yawe ukwiye gushingira kuri Qur'an, ukwiye gushingira ku by'Imana yahishuye. Position y'Umusilamu ntikwiye kunyurana n'iby'Imana yahishuye. Qur'an dusaba ko tutanyuranya n'iby'Imana yahishuye muri position dufata, mu byemezo dufata, muko tubona ibintu. Qur'an irabaza ngo malakum kayfa tahkumun, mucimanza mute? Opinion zanyu muzishingira kuki? Am lakum kitabun fihi tadursun, mufite igitabo musomamo izo position mufata, izo manza muca, izo opinion mutanga, hari aho muzisoma? Ese ntimwamutanga opinion zinyuranye na Qur'an, jugement zinyuranye na Qur'an, position zinyuranye n'ibyahishuwe? Ni cyo Qur'an dusaba, ko tugira position zitanyuranye n'iby'Imana yahishuye, kuko ababona ibintu mu buryo bunyuranye n'uko n'Imana yahishuye, cyangwa abaca imanza zinyuranye nabyo, abagira izo position zinyuranye nabyo, abagira izo opinion zinyuranye nabyo, Qur'an bita abahemu, kabita abahakanyi, kabita abayobye, al-fasiqun. Qur'ani ni ibimenyetso bigaragarizwa abantu, bishyirwa ku mugaragaro, ntabwo ari ikintu cy'ubufifiko, ntabwo ari ubutumwa
buri mu kwaha kwa kanaka, ni bayanu linasi, ni ibyagaragarijwe abantu, ibyashyizwe ku mugaragaro ngo buri wese abibone. Ntekereza ko kenshi abasilamu tujya dufata Qur'ani nk'akantu kacu, akarima kacu, igitabo cyacu, umwihariko wacu, ariko iratubwira iti oya, ntabwo ndi umwihariko wanyu, nge ndi bayanu linasi, ndi huda linasi, linasi nasi nasi. Iyo nasi ishaka kuvuga abantu bose, ntabwo ishaka kuvuga abasilamu. Dukwiye kwifatira Qur'ani dutyo. Na Qur'ani nk'uko bivuga, yabwiye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngo twaguhishuriye urwibutso kugira ngo ugaragarize abantu ibyahishuwe bibagenewe, no kugira ngo nabo babe babitekerezaho. Litubayina linasi, litubayina linasi, ugaragariza abantu bafutukirwe, bave mu rujijo, bave mu cyeragati, bibe bayani, bijye hagaragara. Qur'ani ivuga ko ari mawaidha, inama, impanuro, exhortation, ariko cyane cyane ku batinya Imana, kuko abo barabwirwa bakumva, ntabwo bari simba ikozwa, ntabwo ari basimba ikangwa. Abo Qur'ani iyo basomewe ibiyirimo bibongerera ukwemera, babifata nk'aho ari inama, ntibanyuranya n'ivyo Qur'ani babwiye, ahubwo babishyira mu bikorwa. Qur'ani iravuga iti yemwe bantu mwamaze kugerwaho n'amawida, kajyakum mawidatu min rabbikum, mwamaze kugerwaho n'impanuro, mwamaze kugerwaho n'inama ziturutse kwa Nyagasani wanyu, n'igikiza ibiri mu gituza, wa shifau lima fi sudur, n'agakiza, ni ikibakiza biri mu mutima wanyu. Ku buryo Qur'ani nyine tugomba kuyifata nk'inama, iyo guhaye impanuro, iyo kugiriye inama, iyo guhanuye, iyo guhannye, ntukwiye guhanuka, ntukwiye kuba wamaze guhanuka, ahubwo uyitega amatwi ukayumva ukayikurikira. Qur'ani ivuga ko ari hikma, ubugenge, wisdom. Tilka ayatul kitabul hakim. Kunze kuvuga mu Kinyarwanda ko umuntu w'incakura, umuntu w'indyarya, kore umuntu tubona ko afite hikima, ko afite ubugenge, uriya mugabo n'umuhanga, afite ubugenge. Ubusilamu ntabwo ari uko bubibona. Utanyuranye na Qur'ani, ushingira kuri Qur'ani, ukora uko Qur'ani ishaka, niwe munyabugenge, niwe muhanga. Naho unyuranye nayo, Qur'ani imwita umuswa, imwita injiji, imwita igicucu, imwita utagira wisdom, aba yabuze wisdom. Ariko as long as you follow the Quran, uba ufite wisdom. Iyo wanyuranije nayo, wisdom iba yagiye. Imana yita Qur'an nanone urwibutso, mu mazina yayo yitwa dhikr, urwibutso, kubera ko Qur'ani ibwira abantu atari uko aribwo bwa mbere bumvise ubutumwa bw'Imana, kuko Imana yohereje abahanuzi mu moko yose no mu bihe byose. Qur'ani kaza ije kubibutsa ko Imana iriho, ko umunsi w'imperuka uriho, ko Imana ari umwami, umutegetsi w'ikirenga, ko ibyo Imana ibategeka bakwiye kubyubahiriza, kandi ko kubyubahiriza aribo bifitiye akamaro, haba muri iyi si, haba se n'igihe isi izaba itakiriho. Ikindi rero gikomeye nuko Qur'ani ivuga yuko urwo rwibutso Imana izarurinda. Iki kintu kikaba umwihariko wa Qur'ani. Mu bitabo byose Imana yahishuye, Qur'ani ikagira umwihariko ko Imana yavuze ko izayirinda koko. Qur'ani navuga yuko ubwayo ari agakiza, shifa ulima fi sudur. Iyo ivuze ngo ni agakiza kavura, ni nk'umuti. Ashifa ni ikivura, ni agakiza gakiza ikirwaye, icyari kirwaye atari kizima. Ibi bituma hari abasilamu, nkuko twabivuze kare, bayikoresha nk'impigi, bayikoresha nk'umuti uvura, ku buryo ubu ngubu hari abashehe bavuga ngo ugende specialiste wo kuvuza Qur'ani, mvura amagini, mvura indwara runaka, mvura igicuri, mvura indwara nyinshi cyane. Ugasanga umuntu yafunguye cabinet medical, ashyiraho na liste y'indwara avura, kandi akavuga ko azivura akoresheje Qur'an. Biba bishingiye kuri iyi aya, shifa ulima fi sudur. Ariko mu by'ukuri hari indwara nyinshi z'umutima koko
les maladies za trouble psychique, za trouble mental, za trouble du caractère. Izo ndwara zose Korani yazivura ushoboye kuyisoma ugakuramo bwa bugenge n'inama abo bantu bagenewe, kuko ikibavura n'inama. N'abapsychiatre babavura bose bakora counseling, muzikitwa counseling no kugiye nizo nama, ni ugutega amatwi abantu ukumva ibibazo byabo ukumva ibyabahungabanyije ukabimenya, ukongera kububakamo icyizere, ukabagira inama, barakira. Icyo rero Korani yagikora. Ariko ivuga ngo ndandika Korani ku rupapuro, ndandika Korani ku isahani, ndafata marikeri nandike Korani ku isahani cyangwa se mu gikombe, kireho ngo alhamdulillah rabbil alamin, hanyuma nzana amazi yazamuzamu yavuye imaka, nogeshe ya sahani ya wino, none nkubwire ntigenda unywe iyi wino urakira. Hari igihe byagukiza kubera icyizere wagiriye ya Korani, bikaba mu buryo bwo kuvura indwara somatique, psychosomatique. Baswere babaca umugani ngo wongo wa muganga ndio nafu ya mgonjwa. Uko umuganga beshi umurwayi niko umurwayi yoroherwa. Kubera ko umuganga umufitiye icyizere, cya cyizere umufitiye gishobora kuvura za ndwara arwaye. Ariko ko umuntu yaza arwaye malaria ukaba ugiye kumuvuza Korani, umuntu akaza arwaye sida ugiye kumuvuza Korani. Donc indwara anatomique cyangwa biologique, ni pathologie, anatomopathologie, byaba mu by'ukuri ari ukubeshyira Korani. Korani si ikivuga, wamusabira ku Mana yego, ariko kumusabira ku Imana ntabwo ari byo bimukiza, kuko Imana, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Korani ubwayo batubwiye ngo nimushake umuti. Buri ndwara yose ifite umuti, ni muwushake. Kuwushaka bisobanura gukora research, tukayikora research tukavumbura indwara. Izo ndwara zirimo za organisme, zini ibintu bifite ubuzima nkatwe, tukamenya uko ibyo bintu bibaho n'ukuntu bigira nawo mubiri, tugashaka icyarinda umubiri tugakora urukingo, cyangwa se tugashaka n'icyakwica izo microorganisme kitisha umubiri, kikaba aricyo kiba umuti. Korani ivuga ko ari inkuru nziza. Muzi ko n'abakristo bajya bitira evanjiri bayita inkuru nziza. Korani ni bushra. Inkuru nziza ni iki? Ni inkuru ubwirwa ikagushimisha. Iyo yakubwiye bati umugore wawe atwite, umwana ameze neza mu nda, urishima. Iyo yabwiye umugore bati noneho ushobora gusama, wenda yari amaze igihe byaranze, bati ubu ngubu twakuvuye ushobora gusama, yumva ko ari inkuru nziza. Iyo yakubwiye bati waratsinze graduation izaba ku munsi runaka, iba ari inkuru nziza. Korani rero ni inkuru nziza, itanga bushra, yubashirul mu'minin, ihabemera inkuru nziza, biyana lahum ajran hasana, iba inkuru nziza ibabwira ko bazabona ibihembo bishimishije. Icyo cyizere cyo kugira ibihembo bishimishije ubwacyo ni ubukungu, kiruta ubukungu. Iyo nkuru nziza uhabwa uvuga uti nzabona ibihembo byiza kubera ko nduwemera, bigutera icyizere, bikubakamo kutiheba, bikakubakamo gukora. Korani ikakubakamo icyo kintu kubera iyo nkuru nziza wahawe. Korani ivuga ko ari igitabo gisobanura hafi buri kintu, ijambo buri kintu. Ntabwo dukwiye kumvamo mu buryo fanatique cyangwa profane. Ni ibintu byose by'ingenzi byangombwa umuntu akeneye, ariko ntukwiye kujya muri detaye ngo ubuse Korani yayimbwira ukuntu ndi bubohe umukeka, Korani yayimbwira ukuntu ndi bukoropa inzu. Ivuga buri kintu ariko mu buryo macro, ntabwo ari muri twa detaye duto cyane. Korani ivuga ko ari ahsanul hadith wa man ahsan qawla min. Korani ivuga ko Imana, ijambo ry'Imana nibyo jambo riruta yandi. Ninde wavuga ahwanye n'Imana cyangwa se yirusha? nta wabaho. It's the best speech. Bisobanura yuko Korani ifite retorike yayo, ifite uburyo bwayo, babyita ngo ni balagha. Ni uburyo ikoresha amagambo make ikavuga ibintu byinshi, bikaba bisobanutse, byumvikana neza, kandi bidasaza mu gihe, bihora ari relevant ku bantu bose n'ahantu hose n'ibihe byose. Hari imvugo umuntu avuga, nawe ubwo hari imvugo uvuga, discours rwose wateguye igitangaza,
nyuma y'amezi abiri wayumva ukavuga uti ni muyisiba, bari ukuntu mwayisiba ya disikuru irashaje ntabwo ikiri d'actualité. Ariko ibya Qur'ani bihora biri relevant. It is the best hadith kubera izo mpamvu. Ivuga mu buryo buciriritse, ikavuga ijambo rigera ku mutima kandi ridasaza, kandi ari abafite ubuhanga bwinshi, ari abafite ubwenge buciriritse, buri wese akumva ko Qur'ani yamubwiye ku buryo bw'imyumvire ye. Yiyita haqqul yaqin, al-haqqul yaqin. Al-haqqul yaqin ni ukuri kudashidikanywaho, ni ukuri kuzirishiti, kudakuka rwose, al-yaqin kudashidikanywaho, kudafite n'agacucu ko gushidikanywaho. Inahu al-haqqul yaqin. Qur'ani rero nuko itwibwira ko ari igitabo gihambaye, ari igitabo cyuje imigisha, kidufitiye akamaro gakomeye cyane. Reka turebe isano twe dukwiye kugirana na Qur'ani noneho, nyuma yo kubona ko hari uko abasilamu bayifata, nyuma yuko hari uko nayo ubwayo twibwira, ni isano ngira ngo nacyo kiganiro cyacu hanini nubwo tugikora igihe cyo inshallah, ni isano twe dufitanye na Qur'ani, ni isano dukwiye kugirana na Qur'ani. Tubane na Qur'ani dute? Mu bana wacu na Qur'ani ukwiye gushingira kuki? Dukwiye kumenya nicyo cyambere. Dukwiye kumenya Qur'ani. Qur'ani ntabwo ikwiye kuba ikintu étranger, ntikwiye kuba ikintu tazi, ntikwiye kuba icyo ntazi. Qur'ani ni iki? Ni icyo ntazi. Uri umuyoboke wayo ikwiye kuba icyuzi. Niba hari n'icyo ukwiye kumenya kuruta ibindi, ni iyo Qur'ani. Qur'ani rero ni ubutumwa bw'Imana ku bantu bose, tukabimenya, tukabifata dutyo. Buri wese akaba asabwa kuyimenya, yumva neza ko ubwo butumwa bwamugenewe. Wikumva ko Qur'ani yagenewe abantu runaka, bifate ko ari ubutumwa bw'Imana kuri wowe specifically. Urebe uti ubu butumwa bwahawe Muhammad kugira ngo bungereho, ni message yanjye Imana yanyiyoherereje. Fata nka email yawe, niba ari SMS woherejwe mu buryo bwa electronique cyangwa ukundi, ariko n'ubutumwa Imana yakoherereje. Buri wese yakwiye kuyisoma mu rurimi yumva, cyo cyangombwa cyane. Kuko nubwo nibiri mu cyarabuka butacyumva, nuwakwandikira mu Gishinwa cyangwa Igikoreya, rwandiko ntabwo warubika, ntabwo warushyira mu nzu ngo ujye urwereka ngo rwandiko nabonye rwa perezida w'Ubushinwa, wajya gushaka Abashinwa no mu muhanda bakagusomera ukamenya ibirimo. Na Qur'ani dukwiye kuyimenya. Dufite amahirwe yo kubona noneho yagiye mu ndimi nyinshi twumva, ni ngombwa ko tuyimenya, tukayisoma, ubwo butumwa tukabwumva. Utazi gusoma agasomesha, yabiri muri mutazi kajya gushaka uruza akagusomera, ariko bikagushishikaza. Uko kumenya Qur'ani niyo sano ya mbere dukwiye kugira nayo. Ntabwo Qur'ani ikwiye kuba icyo tutazi. Kutamenya ubutumwa bwa Qur'ani bihwanye no kuyitarutsa, kandi kuyitarutsa mu by'ukuri biteza ibibazo. Imana yavuze ko abazitarutsa ubutumwa bwayo bazagira ingorane mu buzima bw'isi, bakabona n'ibihano mu buzima bwa nyuma. Qur'ani ivuga aya nyinshi cyane zuko abazitarutsa urwibutso rwayo, rw'uko abazitarutsa ubutumwa bwayo bazagira ubuzima bw'inzitane, maisha tandanka, ubuzima budasobanutse. Uzaba udafite rwa rumuri, uzagenda uhuzagurika, ntuzamenye gukora igikwiye. Uzajya ukora uko ubyumva, uzajya ukora nk'abandi, uzajya ukora uko ubibona, kandi abo bandi benshi bashobora kuba bayobye. Qur'ani rero dukwiye kuyimenya, ntabwo dukwiye kutayimenya, kandi uko kuyimenya tukabigira ubushake. Dukwiye kuyisoma tuyitekerezaho, ntabwo dukwiye gusoma nkuko navuze kare. Dukwiye gusoma Qur'ani nk'usoma ikinyamakuru, nk'usoma novel, nk'usoma roman, cyangwa se n'igitabo cy'ubundi buhanga. Igitabo cy'ubuhanga hari igihe tugisoma ngo tugikuremo ubuhanga, tumenye, tube abazi. Gusoma Qur'ani bisaba kurenga kuramo ubumenyi, kuko iduha education, iraturera. Harimo uburere mbonezamuco. The Quran mends our behavior, iratumenyesha
ikatubwira icyo tugomba gukora, ikatubwira icyo dukwiye kureka, ikatubwira impamvu zacyo, ikatunoza, ikadushyira rwose muri mudi yo gusobanukirwa no kumenya, noneho tugahinduka. Niyo mpamvu dukwiye kuyisoma tuyitekerezaho, nibyo byitwa tadabbur na tadhakkur. Ni nako bivuga ngo afala yatadabbaruna al-Qur'an. Ese Qur'an ntibakwiye kuyitekerezaho, ntibakwiye kuyibazaho. Ntabwo wayibazaho rero utayisomye, ntabwo wayishyira hariya mu kabati ngo uyibaza ngo rya Qur'an ibyawe nibitera. Sinzi niba wabyibwira ngo waramutse Qur'an, wiriwe Qur'an, uramuke Qur'an, bite byawe. No, Qur'an ukwiye kuyisoma. Isano dukwiye kugira nayo ya mbere ni ukuyisoma. Muri uko kuyisoma tukayisoma tuyitekerezaho, tuyibazaho, tuyigira ubutumwa bwacu, tuyigira urwandiko rubwirwa twebwe, ntitubone kubwira abandi. Aya zivuga ibyo bintu ni nyinshi cyane. Reka mfate ya 38, sura 38 ya 29. Qur'an iravuga ngo kitabun anzalnahu ilayka mubaraka liyadabbaru ayatihi wa yadhakkaru ulul albab. Ntekereza ko ayi bareba cyane kurusha abandi. Twaguhishuriye igitabo cyuje imigisha ngo abantu batekereze ku magambo akirimo n'abanyabwenge bazirikane. Nta wicaye aho yumva ko ari igicucu, ko ari lettre, ko ari inculte, ko ari iki. Wibarira mu banyabwenge, wibarira mu njijuki. Qur'an ndakubwira ati ngicyo rero igitabo twaguhishuriye cyuje imigisha ngo abantu batekereze ku magambo akirimo n'abanyabwenge bazirikane. Ni ya tadabbar na tadhakkur, batekereze, bibaze, bazirikane, barebe, babonemo icyakorwa. Umuntu witwa umuyoboke wa Qur'an, ashabul Qur'an, ahlul Qur'an, ukwiye kumureba ukabona ko atandukanye n'undi utaramenye Qur'an, kubera uko yitwara, kubera ibitekerezo atanga, kubera uko abona ibintu, kubera ibyo agenderaho. Dukwiye kwakira Qur'an nk'ubutumwa bw'Imana y'ukuri n'ubutumwa bw'ukuri. Dukwiye kuyisoma tuyibazaho kugira ngo tuyisobanukirwe, turabisabwa cyane, ariko dukwiye kuyemera nta gushidikanya. Kuki? Kuko yavuye ku Mana, ari twigenewe ngo tuyobore. Ntabwo Imana ishaka kutuyobya, nta nubwo Qur'an yavuye ku wundi utari Imana. Imana iravuga iti yemwe bantu nimwemere Imana, mwemere intumwa yayo, mwemere n'igitabo yahishuriye intumwa yayo. Twemere iyo Qur'an nta gushidikanya. Abemeye ngo nitwemere, numva ko bidusaba ku ya yaqin, kwa kwemera nta gushidikanya. Walaqad anzalna ilayka ayatu bayinat wama yakfuru biha ila alfasiqun. Twaguhishuriye ibimenyetso bigaragara, ayatu bayinat, abatanye nibo bonyine babihakana, nta muntu muzima wabihakana. Dusabwa gukurikira Qur'an, nibyo navuga ko kuyisoma, kuyimenya, kuyumva. Finalite yayo nuko itubera umuyoboro, nuko itubera umuyobozi, nuko itubwira tukumva, nuko ivuga tukayitega amatwi, nuko itubwira tukemera, nuko idutegeka tukumvira. Ntihabeho kuyanga cyangwa se kwihakanya. Qur'an yatubwira ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalila ma tadhakkarun. Ukurikire ibyahishuwe na Nyagasani wanyu ari mwe bigenewe, ntimuzakurikira abandi ngo mugire abanywanyi banyu. Niba mwibuka kuko niba munatekereza, ntimuzakurikira abandi, nimukurikire iyo Qur'an. Dusabwa rero gukurikira iyo Qur'an. Dusaba no kuba abahamya ba Qur'an, shuhada wal Qur'an, shuhada les témoins, abantu baha abandi ubuhamya bw'uko Qur'an ari ukuri, bw'uko uyikurikiye yitwara neza, bw'uko uyikurikiye abaho neza, bw'uko uyikurikiye abana n'abandi neza. Tukaba batemwe bakora ko bati uriya ni umusilamu, uriya Qur'an yamugize kuriye. Niba ubona abana neza n'abantu, niba ubona atekereza neza, niba ubona ari umuntu wuzuye, perfect human. Niyo finality ya Qur'an, ishaka kumendinga abantu ngo we perfect human. Niba rero uri muri societe ubamo uri perfect human, uratanga ubuhamya yuko Qur'an ari yakugize ityo. Ntabwo ngo nukora ko mvuka kwa kanaka,
nuko ko mvuka ibunaka, nuko ko navutse muri generation runaka. No, it's the Quran yakugize ityo, dukwiye kuba abahamya. Quran ivuga amagambo meza cyane, hano ivuga ngo shahidallahu, Imana itanga ubuhamya, annahu la ilaha illahu, ihamya ko ariyo Mana yonyine. Imana ivuga iti nigiye muhamya, mpamya ko ndi Imana, nta yindi Mana itari jye. Wal malaika, n'abamarayika barahamya, wa ulul ilmi, n'abanyabwenge, qaima bil qist, y'abanyabwenge bahagaze bwuma nta kubogama, nabo bahamya tawhid, bahamya ko Imana ari imwe kandi ko na Quran ari ukuri, ko n'ibiyirimo ari ukuri. Mu kuba abahamya ba Quran duhamya nyine ko ari ukuri, cyane cyane ko Quran itanga integano ku gutekereza ko ari igitabo cya Muhammadi cyangwa igitabo cyanditswe n'umwarabu cyangwa se bikwirimo byaba atari ukuri. Quran nabwo iti namutekereza ko iyi Quran atari ukuri, nimuzane indi sura imwe gusa, murebe isura ifite ngufi irimo ya aya 3, muzane indi sura nkayo. Iyi ntegano imaze imyaka myinshi cyane, ari abahanga mu rurimi, ari abahanga mu buhanga bunyuranye, ntabwo barabasha kubikora. Quran ahubwo none haravuze mu isura 17 ya 48 yabwiye abantu iti niyo abantu n'amajini bakwishyira hamwe ngo bazane Quran nk'iyi, ntibazana nkayo niyo bashyigikirana, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, niyo bashyigikirana bagatera n'inkunga ngo bazane nka Quran, abantu n'amajini ntibabishobora. Quran n'abamenyi rero, iyo tuvuga ngo twicaye ahangaha mu bantu b'injijuke, abantu bagize amahirwe yo kujijuka, abantu bagize amahirwe yo kwiga, mukajya muri kaminuza, bamwe bakaba bakiga abandi bakaba bakora, hari responsibility yindi abantu bakwiye gufata. Quran ni igitabo kigamije kuyobora abantu koko mu ngeri zinyuranye z'ubuzima bwabo. Kibonekamo ubumenyi n'ubuhanga butandukanye bufasha umuntu kumenya Imana n'ubushake bwayo. Ibyo bituma abamenyi n'abahanga, buri wese mu bumenyi bwe, abo bamenyi bakwiye kugira uruhare, cyane cyane mwebwe b'abayisilamu mukwiye kugira uruhare rugaragara mu gusobanura no gusesengura iyo Quran. Niba hari aho Quran ivuga ibintu chimique, nkaba narize electricity, ni ibyawe. Niba hari ahantu Quran ivuga ibya physique, ni iby'umufizisi. Niba hari ahantu Quran ivuga ibintu biologique, ni ibyo ngibyo. Niba hari ahantu Quran ivuga ibintu economique, financier, ni ibyawe. Niba hari ahantu Quran ivuga ibintu bijyanye n'ururimi, ni wewe uri terero uzabasha kubisobanura uti burya mu rurimi ibintu bigenda bityo. Niba hari ahantu Quran ivuga ibintu psychologique, ni wowe mu psychologue. Donc buri wese muri domaine ye akwiye gusoma Quran ayibera umuhamya, afasha mu kuyisobanura, ko kenshi abantu basobanura ijambo kurindi, traduction littérale, bagasobanura ururimi gusa, bigatuma message tumvikana. Ariko ukoreshe domaine yawe, ubuhanga bwawe muri domaine yawe n'undi muye, buri wese agafasha mu gusobanura Quran, byatuma umuntu adasobanura Quran mu buryo butari bwo cyangwa se mu buryo budakwiye. Ibyo bikwiye gukorwa rero mu bwuzuzanye, ntagire uvuga ngo ngiye ngo ninzi byose, ntawe umenya byose ubaho. Quran iri mu bumenyi bw'ingeri zose, ntawe ushobora kumenya byose. Hari ingero nkeya tuvuga muri iki kiganiro inshallah. Sinzi ni z'abafizisien cyangwa abaastrophysicien. Hari Quran ivuga uburasirazuba n'uburengerazuba, ikavuga ko Imana ari Rabbul Mashariq wa Rabbul Maghrib. Kirumvikana byose ni iby'Imana, uburengerazuba n'ubwayo n'uburasirazuba n'ubwayo. Tuzi uburasirazuba ku izuba rirasira iburasirazuba hari umucyo, iburengerazuba hakaba hari umwijima, bikabisobanuka. Icyo kirumvikana. Ariko Quran iravuga ko Imana ari nyagasani w'uburasirazuba bubiri n'uburengerazuba bubiri. Then has a confusion. Ku muntu ubyumva gusa uburyo budasanzwe, Imana ngo ni nyagasani w'uburasirazuba bubiri n'uburengerazuba bubiri. Ubwo ni ubuhe burengerazuba bwahe n'ubwahe? Ku burengerazuba araho izuba rirengera,
n'uburasirazuba ukaba izuba rirasira, biza bite? Nk'uko bibona muri iki gishushanyo, Korani bishatse gusobanura ibihe bibiri mu mwaka isi iba yegereye, kuko kugira ngo habeho uburasirazuba n'uburengerazuba ni isi n'izuba. Bishatse kuvuga ibihe bibiri mu mwaka isi iba yegereye izuba, n'ibihe bibiri mu mwaka isi iba iri kure yabyo. Muri ibyo bihe byombi haboneka uburasirazuba n'uburengerazuba, ariko kubera ko ibyo bihe biza kabiri mu mwaka, haboneka uburasirazuba bubiri bwa kure cyane, cyangwa se uburengerazuba bwa kure cyane n'uburasirazuba bwa hafi cyane, bikaba bimeze bityo. Bizana ibi bihe bishobora gusobanuka ku bantu bazi bya geography kurusha umuturage usanzwe, cyangwa se n'undi waba warize ibindi bisanzwe atazi. Hazana aya ivuga uburasirazuba bwinshi n'uburengerazuba bwinshi. Ku muntu waba wabifatira mu kirere yabona ko Korani ifite confusion nyinshi cyane, ibyo ivuga bifite za contradiction nyinshi cyane. Ariko nk'uko Korani bigaragaza mu cyitwa revolution, uko izuba isi izenguruka ku zuba, buri munsi ntuhwanye n'undi, buri munsi utandukanye n'undi bitewe na distance iri hagati y'isi n'izuba. Ku bw'ibyo buri munsi ufite uburasirazuba bwawo n'uburengerazuba bwawo n'undi ubwawo, bityo niba iminsi ari magana ngahe, uburasirazuba buba bwinshi n'uburengerazuba buba bwinshi. Ni explication y'izi aya ni ikibyo bishatse kuvuga. Urumva ko bitapfa gusobanurwa n'umuntu kubera ko ngo azi ururimi rw'icyarabu, bisaba ubwo bumenyi bundi bufite za domene zabo. Rundi rugero n'urwo aho Imana itubwira ngo iravuga ngo barakubaza ku byerekeranye n'imihango y'abagore. Korani igasubiza iti babwira uti mwitandukanye n'abagore igihe bari mu mihango, ntimukabegere kugeza igihe imihango izaba irangiye. Abahanga benshi b'abasilamu bitwa ngo ulama mufassirun, abahanga mu gusobanura Korani mu kwisesengura, bavuga ibintu byinshi cyane kuri iyi aya. Hari abavuga ngo umugabo n'umugore babonanye muri icyo gihe cy'imihango ngo bazabyara umwana upfuye amaso, abandi ngo bazabyara umwana ukazajya arwara igicuri, abandi ngo bazabyara umwana uremaye, ibintu byinshi cyane. Ariko bose bemeza ko ingaruka zikomeye ari uko bazabyara umwana utameze neza. Mwese muzi neza ko bidashoboka ko umugore yasama mu mihango, ntibishoboka. Ariko abo bawulama bacu kubera kutamenya izo notion, navuga ngo ni elementaire za biologie, bavuga ko nyine umugore azatwita, bagakora tafsiri nk'izo ngizo zikajya mu bitabo bikomeye cyane, za tafsiri nini cyane. Bakeneye rero mwebwe buri wese muri domaine ye ko yabaha iyo contribution yo kubabwira bati sheikh, ntibishoboka ko umugore yasama ari mu mihango. Ikigamijwe ahubwo ahangaha kinini ni uko nk'uko ubona iyi image, iyo umugore ari mu mihango, matrice bifunguye, iriya nzira ihera hari col ya uterus haba hafunguye, ku buryo ubwambure bw'umugore na matrice ni milieu ubundi nziza cyane, milieu aseptique itagira za microbe. Mu gihe ubwambure buba burimo za microbe nyinshi cyane, izo milieu zombi ziramutse zikominitse kubera imibonano mpuzabitsina, wasanga umwanda uvuye hasi ukajya hejuru, watera indwara nyinshi cyane zirimo za infection zikomeye zavamo n'urupfu. Mesure nk'ingi n'amagambo yoroshye ariko afite ubuhanga ahishe bwinshi cyane. Bwamenywa rero nyine n'abo bantu muri domaine zabo kurusha uko umuntu yabimenya ko nuko ari umwarabu cyangwa se ururimi. Urundi rugero n'urw'ingamiya. Korani ivuga amagambo atangaje cyane. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, afala yanzuruna, ntibareba ntibobserva ingamiya uko yaremwe. Njyamaza abantu ntimwumva kuko ninde wasobanukirwa aya kurusha médecin vétérinaire? Ninde wayimenya kurusha umuveterineri? Umuveterineri niwe uzira itungo uko rimeze kurusha umwarabu uriragira. Umwarabu ubona ko ari itungo nyine rigenda rimeze rityo, ariko ingamiya ni igitangaza cyane. Niyo uri umuprofane ukayireba uyibonaho ku inyamaswa itangaje, ariko abasesengura rero bayibonamo ibitangaza byinshi cyane.
uhereye ku moya aba ku mazuru yayo, uhereye ku moya aba ku matwi yayo, uhereye ku binono byayo, uhereye noneho kuri iryo pfupfu uyibonana riri hejuru rishobora kubika amazi igihe kirekire cyane, rishobora kubika n'amavuta, ibinure igihe kirekire, ku buryo ingamiya ishobora kugenda igihe kirekire mu butayu nta mazi nta n'ibyo kurya, ntiyicwe n'inyota, ntinicwe n'inzara, igakomeza kurya bya binure ikanywa n'ayo mazi, ku buryo aho bishobora no kudepana abitwaye cyangwa se abayigendaho, ku buryo iryo pfupfu baritobora bagakuramo n'amazi yo kunywa, kandi ikaba rifite reserve y'amazi menshi. Ni byinshi biri ku ngamiya, byinshi cyane bitangaje, ku buryo abantu bakwiye kubireba bakahita babonamo ibimenyetso by'Imana n'ubuhanga bwayo, nuko Imana ibabwira ngo nibayirebe si uko ari ubusa. Ikindi dukwiye kwitaho rero ni ukuzirikana akamaro k'ubumenyi. Niba waragize amahirwe ukajijuka ukagira ubumenyi wahawe n'ubwiki, ntabwo byaba biteye isoni koko ko waba mu byaha igihe cyose ugahora mu byaha nk'udafite rwa rumuri, nk'udafite bwa bumenyi, nk'umuturage inculte, nk'umunyamusozi n'utazi ibintu. Uwagize amahirwe yo kujijuka akwiye kwitwara, ubumenyi afite bukwiye kumugirira akamaro. Niho Imana ivuga ngo ni ukuri mu bagaragu b'Imana abamenyi nibo bayitinya kurusha abandi. Abayitinya nibo bamenyi. Kuba warabonye ubumenyi bigufasha kumenya Imana no kubona ibitangaza byayo, ubuhambare bwayo, ukayubaha, noneho ukabona n'akamaro ko kubaha Imana, kuko kubaha Imana ntabwo ntacyo biyimarira, ni we bifitiye akamaro. Imana ntabwo utegeka kuyubaha kubera ko ari we bifitiye akamaro, ahubwo ari yo bifitiye akamaro, ni wowe bigafitiye. Reka dusome hadisi inshallah dusoza. Hadisi iri mu gitabo cya Tirmidhi, ni hadisi ya 2915. Uyu mugabo witwa Al-Harith Al-Awwal ngo yanyuze ku musigiti, asanga abantu basa n'abashwana, baza kubaza arati nibite, yari harifi icyo gihe, ko abantu basa n'abashwana, basa n'abatavuga rumwe, bimeze bite? Aramubwira ati ibi birashoboka, kuko intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yatubwiye ko hazaza igihe cya fitina, igihe cy'amakimbirane, igihe cy'amacakubiri. Noneho bakaba baraje intumwa y'Imana bati bizagende bite, bazabyifate mu intumwa y'Imana yababwiye igitabo cy'Imana nicyo kizabafasha, kirimo inkuru z'abakera. Izo nkuru zikwiye kubabera amasomo, ibyababayeho byiza ukamenya ko ari byiza, ibyo bakuyemo ko mukamenya ko birimo kuba, mukamenya uko mubyitwaramo, amabwiriza arimo mukayubahiriza. Icyo gitabo kirimo uburyo bwo guca imanza, za position twavugaga, za opinion dutanga, kwa gukiranura abantu. Intumwa y'Imana ikaravuze ngo despotic, umuntu utagira icyo yitayeho, utitaye ku mategeko, natagikurikira niwe uzasa n'ushwanyaguritse, nta cyo azaba atwaye igitabo ubwacyo. Uzagishakamo kuyoboka kizamuyobora, utazabyitaho azayoba. Nanone kavuga ngo ni umugozi w'Imana. Umwe ati ni umugozi w'Imana ukomeye udacika, ni urwibutso rurimo hikma, ni n'inzu igororotse, ni igitabo irari idashobora gutesha umurongo cyangwa se indimi ngo zitume cyaba confused. Ntabwo abantu bashobora kuvuga ngo confusing Quran, ntibayitsinda niyo bajya mu mpaka. Abahanga ntibayihaga, bahorana inyota yo kuyimenya, kandi uko bagiyeho nk'ugiye kwiriba basanga ikibamara inyota. Ntabwo bavuga ngo twayihaze, ngo iteka iyo bayisanze ibamara inyota. No kuyisoma no kuyisubiramo kenshi ntabwo bituma umuntu ayirambirwa, ahubwo
ikuryohera kurushaho, ugahora unayifuza, ntuyirambirwe, ntuyinanirwe. Intumwa y'Imana iravuga ngo ni igitabo amagini yasomye avuga amagambo atangaje. Aravuga ngo twumvise igitabo kiyobora, kandi igitabo nyine gitangaje, kiyobora inzira igororotse, kandi twanacyemeye. Amagini ngo yemeye iki gitabo. Mu gusoza iyi hadisi intumwa y'Imana iravuga ngo uhamije ibyo kivuga, mu yandi magambo utanyuranije nacyo aba yavuze ukuri, ugikurikiye mu bikorwa bye afite ibihembo, uciye imanza acyubahiriza aba yakoze ubutabera, usaba abantu kukiyoboka aba yayobotse kandi akanayobora abandi, aba yanakurikiye inzira igororotse. Nuko intumwa y'Imana arabwira uyu mugabo wamubajije ati kibandeho shahu awari we, kibandeho igitabo, kibandeho. Ngira ngo natwe nicyo dukwiye gusozerezaho tuvuga ngo uko Qur'ani iyobora, uvuze ibiyirimo aba ari umunyakuri, uciye urubanza ukwiruca aba yaciye urutabera, uyikurikiye aba yayobotse. Reka natwe inshallah isano yacu yo kwibanda kuri iyo Qur'ani, tubane nayo mu buzima bwacu bwose, ituyobore, twe kujya kuyikonsulta ari uko hasa n'aho habaye igitangaza, nk'uko haba intambara abantu bakajya kureba ngo amategeko avuga iki. Ahubwo tubane buri munsi, tuyisome buri munsi nta kuyirambirwa, ibe iriba tuvoma, ibe isoko tuvoma, ibe umugezi tunywa, tubane nayo inshallah. Hadisi muri Tirmidhi 29:15. Inshallah nongera mbashimire cyane kuba mwakurikiye ibyo nashoboye kubabwira bike cyane, kuko narebye ibyo umuntu yahitamo kuri Qur'ani sanga ntabyo wahitamo, nta n'ibyo wareka. Ariko reka nkore recommendation, mushobora kujya kuri Google mugashyira muri search yanyu characteristics of the Quran. Characteristics of the Quran izabahaza website nyinshi mushobora kubonamo ibintu byinshi byiza cyane for further readings, ibyo mwasomamo byinshi byakuzuriza biri aha ngaha, kandi binaryoshye kurushaho. Hari abantu bagiye bandika ibintu byiza cyane kuri Qur'an, byiza cyane, usoma ukumva uraryohewe, usoma ukumva birakongerera imbaraga, birakora comforting, birakongerera imbaraga zawe mu kwemera, no kuba utahungabana, no kuba isano ukwiye kugirana na Qur'ani ikwiye kuba isano ya friendship, ukwiye kuba inshuti ya Qur'ani, ukwiye kuba sahibul Qur'an, inshuti, umunywanyi, umugenzi wa Qur'an. Imana ibongere umugisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.